nuko ngihamagara imbabazi ziwe zitaba naragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino unsange mutima nkunda cyane ndakubabariye tuyase cyubahiro. Haleluya. Ibihe nk'ibi nabiherukaga kera. Nageze hano numva ari ikirere cy'ububyutse gikomeye. Ubundi mbabwiye ibindi mberuka nko muri 2011 na 2 gutyo. Ubundi twari tumenyereye ibintu bisirimutse birimo discipline na protocole nyinshi. Ariko hari ijambo Paulo aherutse kwandikira abakorino. Yarababwiye ngo ijambo ry'umusaraba ngo kubarimbuka n'ubupfu. Ngo ariko ku bantu bakizwa ngo ni imbaraga z'Imana. None ngiye gukora ibintu bikomeye ngo inyuranya amaboko. Ntabwo Imana ikorera mu bintu abantu bazi ko yakoreramo. Imana ntiyareka Eliya, niryo jambo afite. Hari abantu baba baraho b'abanyabikabyo bigize abanyamwuka cyane ngo hari ibintu Imana yamvuzeho ngo hagize ununga urutoki uretse no kurugutunga abantu gukubita uramuze ufite amakuru y'ibihuha. Umva ibintu bitatu bizakubwira ko Imana igushyigikiye. Icyambere no kuzasimbuka imvu nyinshi. Reka nkwibutsa ko kugwa kw'abantu bitaguha uburenganzira bwo kugwa, kuko ntabwo agakiza ari mitiweli, agakiza ni individuweli. Abantu baba baraho kubera ko abanyantege nkeya bambwira ngo kutagiterana ngo hari abantu bagisenga se ngo abantu bose baraguye barakubesha. Imana ifite abantu. Nubona umuntu umusenganya agasubizwa mbere yawe, Imana ibiri kukubwira ibintu bibiri. Icyambere ibiri kukubwira ngo murusha kwihangana, kuko Yakobo yaravuze ngo wahirwa umuntu wihanganira kuko namara kwemerwa azambika ikamba ry'Imana yasezeranije. Icyakabiri hari ukuntu dusengana n'abantu Imana ikababaza impamba yo mu rugendo agahita ahinduka umwibone. Ngiyo batangira baba barapfuye, ngiyo n'abashyigikira ntibaba bakiriho. Wumva amaboko yose agucurira, amaboko yose akunegura, bene ayo maboko y'intica n'ikize ndahanuye ngo akurekure. Haleluya. Imana yagusigarije. Reka mbabwire, iyo utararambirwa ibintu ntabwo Imana ibigukuramo ahubwo ibikurindiramo. Iki ntabwo ari igiterane, iyi ntabwo ari konseri, aha ni mu cyumba cy'amasengesho. Iyo umuntu yaje gusenga aba yadekaraye intambara kwa Satani, aba yamubwiye ngo ndaregeye, aba yamubwiye ngo amarira najya siyo ndi butahane, aba yamubwiye ngo ntabwo nkurekura utamaye umugisha. Igakwirwanaho baguhanurira bataguhanurira, ihanurire. Umugabo yigeze kuniza inkweto nagiye kubwiriza, arambwira ngo uzazigarura sangaye. Byari itano ryo ku cyumweru, ndamubwira ni saa 7 nzaba naje. Banyakira batinza nsangayo mpagaze ku gatuti, hari umuryango uri nk'ahariya, ndi kuvuga nabize bijuya, ndi gusoma gutegeka kwa kabiri Imana ikugaburira amana mu butayu. Akajya yigira gutya mu mutwe akishima hagira ngo yafashijwe agiye kuzima. Ndabwiriza mbiri bijuya nshoje numa w'umudiyakoni witwa Nyezi musanze hanze ahita ambwira ngo ubu ni sangahe. Ndamwana ni saa 8 ati twavuganye ngo iki. Nine nakubwiye saa 7 ariko wabonye ko twagize ibihe byiza. Ngo byagize wowe wateranye ngo gisire naje guterana ngo narinje gutwara ibyanje. Abantu barakomeretse kubera ko twavuye mu isi duhungiye mu rusengero, twageze abantu batuburiye mu isi bimuri si bayimurira mu rusengero. Muna kurogera muri korari, muna akakugambanira muri kuruhimbi, muna rakorera Imana ijoro n'amanywa hakugira ngo bamwiture nk'umukozi w'Imana bakamuhemba kumuca. Kandi no bigakorwa n'abakristo 1000 bakamanika amaboko. Biriya bintu birasobanuye ngo tumuhaye Satani. Ubwo se ijuru riri kunguka cyangwa riri guhomba? Abafite imvune mu basindagize. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya Benasafu, nimba mutima wakiriye sugira dukomera Imana yo mu ijuru amashyi. Aya mashyi tuyakomere.
ngira ngo ayo mashyi yaba ari ayanjye. Reka Yesu tumuha amashyi menshi cyane. Reka dusome igitabo cya mbere cy'abami bice 17 umurongo wa mbere tugeze ku murongo w'8. Igitabo cya mbere cy'abami bice 17 umurongo wa mbere tugeze ku murongo w'8. Bukeye Eliya w'itishubi umwe mu basuhuke b'i Galeyadi asanga Ahabu aramubwira ati ndahiye Imana ya Isiraheli ihoraho iyo nkorera iteka yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka keretse aho nzabitegekera. Hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti va hano ugende werekere iburasirazuba wihishe iruhande rw'ako kagezi kitwa Ikereti ahateganye na Yorodani, uzajya unywa amazi yako kandi ntegetse ibikona kujya bikugemurirayo. Nuko aragenda agenza uko Uwiteka yavuze, ajya kuri ako kagezi Ikereti ahateganye na Yorodani agumayo. Bikona bikajya bimuzanira umutsima n'inyama uko bukeye uko bwije, kandi akajya anywa amazi y'ako kagezi. Hashize iminsi ako kagezi karakama kuko nta mvura yagwaga muri icyo gihugu. Umurongo w'8 niwo dusorezaho. Bukeye ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti haguruka ujye Sarafati haba Sidoni abari huba, hari umugore w'umupfakazi niwe ntegetse kugutunga. Amen. Dushobora kubumba Bibiliya zacu hanyuma tukarebana, ntabwo nsoma imirongo myinshi. Ndashimira Imana kuba muri uyu mwanya. Ndashimira Grace umushumba wantumiye kugira ngo nzaze kubana namwe. Ndashimira abakozi b'Imana bagenzi banjye nubaha nasanze hano, harimo abo twaherukanaga vuba ndetse n'abo twaherukanaga kera. Imana ibaha umugisha. Bibiliya iravuga ngo bene abatubaha inshuro ebyiri ngo kuko barishwa no kugabura ijambo ry'Imana. Turashimira abantu bose Imana yakoresheje mu buryo butandukanye. Reka duhuze amashyi tuvuge ngo Imana yakoze. Dushimira abakozi b'Imana bose. Nibyagiye abantu bakunda ijambo ry'Imana tugire gutya turebe. Bo tuziranye ubu natangiye sibyo? Iyo ahantu isigeze rero kubera ko abantu mu bintu bakennye kurusha ibindi ari ijambo, ntabwo bikituvuna guhendahendera abantu kubyumva. Nabonye mubyina cyane, ariko uramutse ubyinnye udafite ibi byanditswe ntabwo byatera ubwoba Satani. Nimbona rero munyumva ndirebera hano mfite isaha, hari nubwo ntayigeze mbibwirire. Nimbona namwe munyumva ubwo ndabikora uko dusanzwe tubikora. Hanyuma reka mbanze ntere haleluya numve niba mbumva mu kirere. Guma aho ngaho numvise hari ukuntu usizwemo. Tugire gutya turebe. Haleluya! Tuzamurire Yesu icyubahiro. Mbengi komanga sanganirwa izo mbabazi ze ziramubera, nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga ziramobera, ziti ngwino nsange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Haleluya! Haleluya! Mbengi komanga sanganirwa, abantu Yesu yababariye abari badufatanya gusa. izo mbabazi ze ziramobera, Mbengi komanga sanganirwa, izo mbabazi ze ziramobera. Haleluya! Haleluya! Amen. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga ziramobera.
Yesu icyubahiro. Haleluya. Abantu Yesu yababariye, hobera abantu babiri bakwegeranye ubabwira ngo wongere uhure n'imbabazi z'Imana kuri uyu munsi. Hari imbabazi wabonye kera ariko n'uyu munsi ziguhobere. Namenye ko ari se w'imigisha, Imana yimuri ibihe, erega sinamurekura. Namenye ko ari se w'imigisha, Imana yimuri ibihe, erega sinamurekura. Sinakurekura Mana we, erega sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha, Imana yimuri ibihe, erega sinakurekura. Tubanze twiga ijambo ry'Imana. Haleluya. Hanyuma ibihe nk'ibi nabiherukaga kera. Nageze hano numva ari ikirere cy'ububyutse gikomeye. Ubundi mbabwiye ibindi mberuka nko muri 2011 na 2 gutyo. Ubundi twari tumenyereye ibintu bisirimutse birimo discipline na protocole nyinshi. Ariko hari ijambo Paulo aherutse kwandikira abakorino. Yarababwiye ngo ijambo ry'umusaraba ngo kubarimbuka n'ubupfu. Ngo ariko ku bantu bakizwa ngo ni imbaraga z'Imana. None ngo igiye gukora ibintu bikomeye ngo inyuranya amaboko. Ntabwo Imana ikorera mu bintu abantu bazi ko yakoreramo. Mfite ijambo riri prophétique. Abone ngewe abatuziranye ba Richard barabizi. Nje ndi umwigisha w'ijambo ry'Imana ariko iyo ngeze ahantu hari ubuhanuzi hari ubwo bumfata. Sema. Kandi iyo manuye biba ari byo. Iyo nahanuye biba ari byo. Kubera ko ngira ubuhanuzi burenga imipaka. Kuko ngira amavuta yo kwizera. Kandi umuntu wizera ararema. Urashaka ko ngutegekera binyuze mu ijambo ry'Imana? Yego. Mbanza mbaha amakuru kugira ngo bitabe ibintu byo gushusha gusa. Yego. Ubanza ufashwe n'ibyanditswe bye. Amen. Fatira umuntu mwegeranye mu kiganza umubwire ngo Imana ntiyareka Eliya. Niryo jambo Imana yampaye. Hanyuma kubera ko Eliya adahari shiramo izina ryawe. Uvuge ngo Imana ntiyareka Sugira, Imana ntiyareka Grace, Imana ntiyareka Richard, Imana ntiyareka Olivier. Niba byizera haleluya. Namenye kuri se w'imigisha. Wowe ntongere gusiga mikrofone. Erega sinakurekura. Sinakurekura Mana we. Erega sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha. Imana yimuri ibihe. Erega sinakurekura. Ugiye kwihanurira ukore ku bantu batatu. Ubabwira ngo iby'Imana yakoreye abandi nanjye igiye kubinkorera. Aba yatabaye nawe yagutabara. Aba yarengeye nawe yakurengera. Kuko Imana ni se w'imigisha. Imana itarabanura. Cyambere ntabwigibeshaho ya. Icyakabiri gira imbabazi we. Icyagatatu ijambo yivugiye ubwayo.
hari ibyo yambwiye ndi mu nzozi ndota hari ibyo yambwiye nsengera mu butayu nabyo ndize uri Imana yo kwizerwa uriho uzahoraho ayiwe uri Imana yo kwizerwa uriho uzahoraho agacupa guhindura agacupa guhindura ukanamba kakugaragaraho ayi n'agacu agacu ayi n'agacu haleluya icara nguha amakuru make icara gato imana ntiyareka Eliya niryo jambo mfite kanguha amakuru ubwire mu bantu imana yareka utarimo imana yabwiye Mose mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri iramubwira ngo nimugera mu gihugu witeka imana ibahaye ntimuzagire indi mana mu maso yanjye biba uruhererekane bigeze mu ngoma y'umwami witwa Ahabu ngo ashaka umugore w'umunyamahanga witwa Yezebeli akora ibintu bibiri aragenda azana imana z'iwabo ebyiri iyitwa Bali n'iyitwa Ashera abesha Ahabu aramubwira ngo Bali ni imana izajya imanura umuriro hanyuma Ashera ni imana izajya imanura imvura icyo kinyoma kibaho mbariza umuntu kwegera umubwira ngo ubundi amakuru wibitseho niyo cyangwa ni ibihuha hari abantu baba bari aho b'abanyabikabyo bigize abanyamwuka cyane ngo hari ibintu imana yamvuzeho ngo hagize untunga urutoki uretse no kurugutunga abantu gukubita uramutse ufite amakuru y'ibihuha wumva ibintu bitatu bizakubwira ko imana igushyigikiye icya mbere ni uko uzasimbuka impfu nyinshi gusimbuka impfu zingahe nyinshi kubera iki satani amenye icyo uzaba cyo utaraba cyo agashaka kukwica ngo utaba cyo imana ikakurinda kugira ngo uzabe cyo kuko nasomye bibiliya irambwira ngo kuko ari nta jambo na rimwe imana ivuga asifiwe Yesu cya kabiri kizakubwira ko imana igufiteho umugambi nuko bazakurwanya cyane ariko ukabatsinda umva ukuntu bibiliya yambwiye iravuga ngo bazaterana ariko sinjye uzaba ubateranije kandi nta ntwaro n'imwe bacuriye kukurwanya izagira ico utwara reka nkwigishe guhanura mu ijambo hanurira abantu 3 cyangwa 4 ubabwira ngo imana irakwimanye babwira ngo imana irakwimanye babishaka batabishaka babyanga batabyanga bakuroga batakuroga bagambana batagambana umva uko bibiliya ivuga iravuga ngo nzi ibyo nibwira haleluya icya gatatu nuko imana ikuzamura mu ntera uko bukeye nuko bwije naho bagiye batakugiriye impuhwe amanama bayakoze ukava mu bwiza ukajya mu bundi bwiza bakaguha icyumweru ukamara ukwezi bakaguha amezi ukamara umwaka bakaguha umwaka ukamara imyaka nguhetse ku mugongo wanjye ntacuza guhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba haleluya haleluya yaratwimanye uwo Yesu Yesu ibihumbi n'ibihumbi sadusanga
iravuga ngo ikinyoma cya Yezebeli kirafata. Yezebeli atorongeza abahanuzi bose baragenda. Kandi buri Isiraheli kugira ngo ibeho yagombaga kuba ifite ibintu bitatu. Yagombaga kuba ifite umwami, ifite umutambyi, ifite n'umuhanuzi. Yezebeli ngo azana abantu 850, 450 ba Bali na 400 ba Ashera, abantu 850 ngo bakwize ikinyoma bajye baramya ibyo bigirwamana. Abantu bose bagira intege nke. Reka nkwibutsa ko kugwa kw'abantu bitaguha uburenganzira bwo kugwa, kuko ntabwo agakiza ari mitiweli, agakiza ni individuweli. Abantu baba baraho kubera ko ari abanyantege nke bambwira ngo kutagiterana ngo hari abantu bagisenga se ngo abantu bose baraguye, barakubesha. Mana ifite abantu. Apewe sifa Yesu. Mana ifite abantu. Hari abantu se bacerekwa ni wowe wagize ikibazo, ariko abahanuzi baracyahari. Eliya ngo arebye yumva amakuru y'ibintu biri kubera, yumva ko Yerusalemu yangiritse, abantu batagiterana. Arangije ngo arahaguruka ajya ibwami igitondo cya kare. Arabwira ngo mumbwire Ahabu ko mushaka, ndashaka kuguha amakuru y'impamvu Imana itakureka. Bwana sifiwe. Nafashijwe. Haleluya. Haleluya. Umva amakuru. Ajya ibwami mu gitondo ahamagara Ahabu. Eliya Bibiliya avuga ngo yari umusuhuke w'i Galeyadi aturuka mu cyaro cyitwa Teshuhi. Umusuhuke rero ntabwo ari impunzi, ni murumuna w'impunzi. Ni umuntu wahunze ariko ahunze inzara. Niwe bita umusuhuke. Umuntu wabonye waba ibiryo bibuze akajya gushakira ahandi imibereho. Aragenda ngo ahamagara Ahabu. Aramubwira ngo hari ibyemezo nafashe muri iki gihugu. Barabanza baramubaza bati banza uvuge CV yawe urindi. Aravuga ngo ndi umuntu w'Imana w'umuhanuzi. Uresha utyo. Ibyo ntabwo ari ikibazo. Kuko yari yarasobanukiwe ijambo Petero yavuze avuye kwa Korneliyo. Cyavuze ngo menye neza ko Imana itarobanura abantu ngo ahubwo mu mahanga. Pastor, abantu babibane dusengana basubizwa mbere bakagira ngo yabumvise ko turusha. Yareka ngo amakuru. Nuba n'umuntu musenganya agasubizwa mbere yawe, Imana ibiri kukubwira ibintu bibiri. Icyambere ibiri kukubwira ngo murusha kwihangana. Kuko Yakobo yaravuze ngo wahirwa umuntu wihanganira kuko namara kwemerwa azambika ikamba y'Imana yasezeranije. Icyakabiri nuba n'umuntu musenganya agasubizwa mbere yawe, ujye umenya yuko wowe Imana iguhaye kurama, kuko Imana nishobora kwica umuntu itaramuvamo ideni. Bibiliya ivuga ngo ikurikirana ijambo ryayo ibihe kugira ngo ibiso. Hari ukuntu dusengana n'abantu Imana ikababaza impamba yo mu rugendo, agahita yenda kumwibone. Ngiyo batangira baba barapfuye, ngiyo nabashyigikira niba bakiriho. Wumva amaboko yose agucurira, amaboko yose akunegura, amabene ayo maboko yinica nikize. Ndahanuye ngo akure kure. Haleluya. Imana yagusigaye. Ariko ndumva nshaka kuguhuza n'abantu bafite ibyawe muri iri teraniro. Ndagira ngo mbibaza ko nta kindi Imana izongera kurema. Ibintu byose Imana yarabiremye, ahubwo ntabwo urahura n'abantu babifite. Ntabwo ibintu byawe bizava mu ijuru, ibintu byawe biri mu bantu. Ndagusabira baba muri Amerika, baba muri Aziya, baba i Kigali. Amen. Eliya abwira Ahabu ngo ukuntu ndeba na CV yanjye bishobora kuba ari ibintu biciriritse. Kambaho ubuhanuzi bw'ibihe birebire. Imana igiye guhindura icyo bita stati yawe. Kamwongera kandi Imana igiye guhindura profile yawe. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ko waje ari kuri busubireyo. Kurahira Imana ya Aburahamu na Isaka. Fata mu kiganza umuntu muri kumwe nkubwiye
mubwira ngo satani yakoze imibare nabi. Satani yakoze imibare nabi. Iyo akubuza kuza muri iri teraniro. Yambuza kuza muri iri. Ariko ubwo yarangaye ukahagera. Ubwo yarangaye nkahagera. Ugiye gutungurana. Ugiye gutungurana. Haleluya. Uva. Turakumva. Eliya arabanza afata ibyemezo Imana yitwa Ashera. Aravuga ngo narebye ukuntu abantu bari mu rungabangabo. Bahanuzi bose bashize. None mpagaritse imvura. Niba amavuta yabo akora bayihamagarirwa. Ngo aha baramubwira ngo wakagabo kite ishubi. Wowe wahagarika imvura. Aramubwira ngo uretse n'imvura. Utumye mfata ingamba zikaze. Mpagaritse n'ikime. Kambaho amakuru kuva isi yaremwe hamaze kubaho ibintu bibiri bituma abantu bose bagirira ingaruka icyarimwe. Ni igihe cya Eliya na Covid gusa. Eliya yahagaritse imvura atwara n'ikime. Aravuga ngo ntikizongera kugera ku butaka bwa isi. Ntabwo yavuze ngo kugeza igihe Imana izabimbwirira. Yaravuze ngo ngewe Eliya kuko Yesu yaravuze ngo data arakora ariko nanjye. Imana ikuvaneho igisuzuguriro abantu babona inyenyeri yawe. Ngo aha baravuga ataka kagabura. Ngo akimara kubivuga imvura irahagarara. Ubundi mu buzima umuntu afata ibyemezo gatatu. Icyemezo cya mbere ni icyemezo kiva mu bwoba. Niwumva umuntu akubwiye ngo nta bwoba agira batarahura n'umuntu umumutera. Hari telefone ishobora kuguhamagara ukarara uteze. Hari inama bashobora kukubwira ko yateranye ku bwaho ukarara Kampala kubera ko bayirimo urabazi. Icyemezo cy'ubwoba. Icyemezo cya kabiri ni ikiva mu bwinshi bw'abantu, icyo bita majority. Kavuga ngo sinabyemeraga ariko ubwo abantu benshi babyemeye nanjye mbigiyemo. Icyemezo cya gatatu ari nacyo mu ijuru bashyigikira ni icyemezo bavuga ngo kamambaya maya, icyo bita determination. Haleluya, haleluya, haleluya. Eliya yaravuze ngo ibyo abahanuzi ba Bayali na Shera ntabwo mbirimo njyewe nk'umuntu w'Imana. Ndagira ngo mbwira ngo ibyo barambiwe n'Imana yabirambiwe. Ibyo waze. Haleluya, haleluya. Ariko wagize ibyemezo ufata. Reka mbabwire iyo utararambirwa ibintu ntabwo Imana ibigukuramo ahubwo ibikurindiramo. Nicyo cyemezo ba Saduraka na Meshaki na Abedenego bafashe. Baravuze ngo Imana dukorera ibasha kudukiza ariko naho itadukiza irakomeza yitwa Imana. Amen. Eliya ngo ahagaritse imvura mu ijuru havijwe. Ndiramubwira ngo kuhagaritse imvura wowe uzabahe. Abwira mu ijuru ngo muhashake nge nabirangije. Mwebwe muhashake. Hanurira umuntu kwegereye umubwira ngo burya hari urundi ruhande Imana yagusigarije abantu batazi, Satani atazi, abakwanga. Hagize umuntu haguruka agatera haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya, haleluya. Iki ntabwo ari igiterane, iyi ntabwo ari konseri. Aha ni mu cyumba cy'amasengesho. Iyo umuntu yaje gusenga aba yadekaraye intambara kwa Satani. Aba yamubwiye ngo ndaregeye, aba yamubwiye ngo amarira najya siyo ndi butahane, aba yamubwiye ngo ntabwo nkura kuri utamaye umugisha. Igakwirwanaho baguhanurira bataguhanurira. Ihanurire. Ariko ndumva ibire. Imana iramubwira ngo hari ahantu hitwa Ikereti. Imana igiye kuguza n'abantu batatu wa mugabo we bagiye kwata inyenyeri y'ubuzima bwawe. Imana igiye kuguha amaboko, agiye kugukura ahantu wari uri, inyenyeri y'ubuzima bwawe kaka. Imana ikaguhira, Imana igasohoza icyo yakuvuzeho. Haleluya, haleluya. Uburyo waje hano simbuzi ariko uhagurutse wumva. Haguruka.
nunataha uvuga ngo nubwo twateranye turi benshi ninjye wihutirwaga ubwo abandi babonereho ariko bikure ku bandi kugira ngo ubyizere cyane uvuga ngo nihutirwaga kuko mbonye umuntu yatsa inyenyeri arayatsa mbona hari amaboko y'abantu batatagufashe mbona baraguteruye bagushyize hejuru Imana irambwira ngo iguhuje n'abantu Imana iye cyane Imana iramubwira ngo hari ahantu hitwa Ikereti n'ahantu nagushiriyeho nzajya njyana abantu banyubaha genda bari huba uzajya unywa amazi yako kagezi kandi ntegetse ibikona uzajya bikugemurirayo umva ngo ubuhanuzi ibikona murabizi ko byakundaga buri n'ubusanzwe bikunda inyama Imana irababwira ngo mujye mumushira inyama abarizarya kandi mugendere ku gihe umva ngo ubuhanuzi ntabwo abantu bazongera kuguha ibyo barambiwe n'ibyo basigaje abantu bagiye kujya baguha ibyo nabo bakunda nako kugurira imyenda bashajishije hagize umuntu utera haleluya niba munyu muragira ngo banze mvuge mu ndimi bahanuzi b'Imana dufite abantu bajya kuduha umugisha bagatindana ibyacu akaguha ishati ari uko yacitse ikora akaguha inkweto zahengamye akakwishyurira inzara uko babanje kugusohora ako gasuzugura Imana yakanze abantu bagiye kuguha ibyo nabo bakunda ibyo nabo bemera cya kabiri ibikona byagombaga kuzira igihe mbwira umuntu ugwagira umbwira ngo ntihazongere kugira umuntu ukerera n'ibyawe dufite abantu badutindana ibyacu ngo naranye n'ijwi ngo mbanza kwanga ngo nashatse kuguha ikintu ngo ariko ndwana n'ijwi ngo ndabanza nsaba ibimenyetso wapi ufite ibyawe nabirekure ku gihe tarabanza guhogora sibyo haleluya niba fiyanse wawe ahari ye kugucereza ngo ubanze usaze tubanze tukugira ubuhamya kubera ko Bibiliya iravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine kandi ntabwo uri mineri turahamagara umuntu wawe mu izina hari ibintu badasengera bisaba kubihamagara kuko twabihawe abantu bari hano haleluya haleluya icya kabiri ibikona byagombaga kurinda Eliya kubera ko Eliya hano yarari umwami yarari kumushakisha ngo amwice iyo ibikona byabaga bihari bagiraga ngo Eliya yarapfuye ni ibikona byaje kwirira inyama kubera ko Eliya atakiriho Imana igiye kuguhishira hagati y'abanzi bawe Imana igiye kugushira ariko hagize umuntu wakirana haleluya niba munyu haleluya nkubwiye Imana isibuye amasoko yawe yari yarasibanye Imana ikugarutseho ugifitiye ibambe n'impuhwe wari umeze nk'umuntu Imana yahishe gusa ariko mu mutima hari ukuntu byari biteye n'ibintu biri aho ngaho Imana igiye kukomora kubera ko hari andi maboko hari andi ugiye kwakira gatatu ibikona byagombaga gukora byagombaga kujya biganiriza Eliya bikamubwira kugira ngo atagira irungu urumva imyaka 3 yaragiye umaze igihe wumva abantu baguca intege abantu bakubwira nabi Imana iguze n'abantu bakuvuga neza mwakwakiriye ko turimo duhano yego turahari Imana abantu bakubwira ngo nibishoboka abantu bakubwira ngo ntuzabibasha dore abantu barindwi ukeneye niba ushaka kubumva umuntu wa mbere ni umuntu umenya ubutunzi bw'Imana bukurimo Imana ishimwe umuntu umenya ubutunzi bw'Imana bukurimo bana b'abantu ba feke ngo agira amavuta ngo ariko si menshi no Imana iguhuze n'abantu bazi kumenya inyenyeri y'ubuzima haleluya abantu ba kabiri ukeneye abantu bakubwira ibyo ushoboye batakubwira ibyakunaniye kubera ko nubwo hari ibyakunaniye ariko nabo hari ibyo bananiwe bagomba kwemera ibyo ushoboye mu izina Yesu umuntu wa gatatu ni umuntu kwikorera umusaraba aho wananiriwe mugabo yikorereye Yesu umusaraba amugeze Nyabihanga ikibazo ufite cyananiranye Imana iguha umuntu ugifiteho ububasha haleluya haleluya
icyakane Imana iguhuze n'abakire. Iyo umuntu aziranye n'abantu bafite amafaranga, hari ibintu adasengera bikorwa n'amafaranga. Amana. Kuko gusenga cyane ntabwo bizana amafaranga, gusenga bizana amavuta. Ushobora kugira amavuta ariko dayimoni akajya kubwira ngo wakabye wagira ute, umenye ko bagusohoye mu nzu. Ariko iyo umuntu nta byifuzo afite, ntabwo yumvira Imana mu bunege nkeya, yumvira Imana mu bubasha. Kuko umuhanuzi ushonje avuga ibyo Imana yakoze, ariko ntabwo arema ibyo itarakora. Aba afite ubwoba, ajya kubivuga dayimoni ikamubwira ngo soma mu maganya ya Yeremiya, Zaburi ntabwo ari izawe, wowe warakubiswe, Zaburi wayikurahe? No mu ndirimbo za Salomo mu bintu bibabaje gusa. Bene uwo muntu niyo munahuye abagufitiye ubuhanuzi bubi gusa. Mbonye ucika amaguru, mbonye bakuroga. Kubera iki? Abafite agahinda avuga ati rabagirira neza se, njyewe ntiyambabaje. Ariko ukeneye abantu baguha ibyo usengera, bakujyana ku musozi wawe. Amen. Hari abantu baba aho babeshe ngo amafaranga ni ay'abadayimoni, barakubesha. Zaburi ya 24 iravuga ngo isi niba yuzuye n'ibyo Uwiteka. Umugabo yageze kuniza inkweto nagiye kubwiriza, arambwira ngo uzazigarura sangahe. Byari itano ryo ku cyumweru, ndamubwira ni saa 7 nzaba naje. Banyakira batinza nsangayo, mpagaze ku gatuti hari umuryango uri nk'ahariya, ndi kuvuga nabizi bijuya, ndi gusoma gutegeka kwa kabiri Imana ikugaburira amana mu butayu. Akajya yigira gutya mu mutwe akishima, hagira ngo yafashijwe agiye kuzima. Ndabwiriza mbiri ibyuya, nshoje numa w'umudiyakoni witwa Nyezi, musanze hanze ahita ambwira ngo ubu ni sangahe. Ndamwira ni saa 8. Ati twavuganye ngo iki? Ine nakubwiye saa 7 ariko wabonye ko twagize ibihe byiza. Ngo byagize wowe wateranye ngo gisire naje guterana, ngo narinje gutwara ibyanje. Ahita ambwira ngo ko gahunda zigiye kugenda, hari ahantu ngiye kandi sinkujyana, kandi inkweto sinzisiga. Waba uri umuswa gute? Igisubizo ni iki? Ndagiye sinkujyana kandi inkweto sinzisiga. Igisubizo nuko zikuramo. Tambwira Nyesi nariko niko numva amavuta mbanye menshi, nta kamambiri ziba zirahara. Ahita nize za pasiteri, jambara ari muri office aragenda. Nanjye negereza ko abakristo bataha bose ngo umbwira Nyesi ikibazo cyanjye ko giteye. Gira amahirwe yari umudiyakoni mukuru, arambwira ati zijyane pasiteri zamuzanira izindi ejo. Ndi mu nzira ngenda numva ijwi, Imana iravuga. namenye kuri se w'imigisha, Imana imuri bihe eregasi na. ariko ibyo Imana yakoreye abandi nawe igiye kubigukorera. Erega ntabwo Imana wasenze ari muri umuna w'iyabo, ni Imana yawe bwite. Kamabwira ibintu bibiri nabonye Imana ikunda, niyo nasorezaho munyinginge mbibabwira. Kwinginze bitubwira. Cyambere Imana ikunda amaturo. Amaturo yigeze ibabwira bari mu butayu, ibizi ko bamaze imyaka 40 badakora, irababwira ngo ni mu nture maturo. Umugabo we yari yasani muzi ibintu yamukoreye, yagurishije isambu ye, nta muntu bayiburanagaho, azanye itura ararigabanya, bamushingurira mu rusengero. Kandi muturane mukajya mukurikirana aho yagiye. Iyo utangiye kubigenzura uba waguye. Umugabo yabwiye abantu arabateranya, aravuga ati Mose ajya yarya. Imana iravuga ngo genda ubwira Abisirayeli bajye mu ruhande rwabo, abagukurikira bose ndi hamwe nabo, abatari bugukurikire ndasamura ubutaka. Kintu cya kabiri Imana ikunda ni intambara. Nubona abantu bari kukurwanya ntibashiremo Imana, garasi umenye kupfuye, uri bwirwarize. Imana ikunda intambara, niyo nazi yarira zikereye kugira ngo yigaragaze. Haleluya. Reka mbabwire, mbwira umuntu kwagira mubwira ngo ubwo bavuze n'Imana yawe nibakenyere kagiye kubaho. Iyo bakuvuze hagize umuntu utera haleluya. Kamba amakuru mbegereye. Umugabo witwa Senekaremu umwami wa Shuri aherutse gutuka Hezekiya, ngo yumva ntibihagije, ngo yandika n'ibaruwa ngo yimwoherereza ku munsi w'isoko. Uyu mugabo witwa Senakerebu
ngo yari afite umugabo witwara bushake ngo wize gutukana guhera muri materineri aba ari we bohereza yari yarize fakirite y'ibitutsi ngo aragenda tuka Hezekiya reka ko ariko sa rero ngo yongeremo n'Imana y'Abayuda kandi Paulo yaranditse aravuga ngo tuvuge iki niba Imana iri mu ruhande umubisha wacu ariko murimo murafashwa ngo mugire mucende umva ukuntu yavuze mwibaruwe yaravuze ngo Hezekiya ntababeshye ngo ababwira ngo Imana y'Abayuda yabakiza amaboko yanjye nawe aranzi ingabo n'igisiga aratuzi ejo akora ibintu bitatu abanza areba abakobwa beza b'amasugi abashyira mu masangano y'inzira ejo nzabanyaga kabiri afata igikombe bajya banywesha igaburo ryera acyohereze nzajya nyweramo n'ibigirwamana byanjye gatatu yohereze n'ibiturisho abishyira mu nzira mu gitondo mbisange kuko ibyo bintu birakaze ngo kugira ngo bemere ko inyandiko atari tarakiti ngo bashyiraho umukono w'umwami bayizanira Hezekiya ngo yisoma aravuga ngo nitujya mu mibare uriya mugabo turamuzi araduhitana ariko reka mpamagare Yesaya umuhanuzi ngo ngiye ngo sinkunda abahanuzi uzabihorere urarwaye Imana izajya inyibwirira aha bamwe kuba intumwa abandi kuba abahanuzi abandi kuba bigisha kabiriya bintu ngo byo gutitira ngo byo ngo kwigira kuriya nawe birekere ba nyirabyo kandi niba ibintu ntacyo bigutwaye ubundi birakuvunira iki Gwadutse nk'abahanuzi b'ibinyoma niba umbwiye ko nzagura imodoka ubundi ndagupingira iki cyambere buriya manuzi ngo yaramanuye ngo biratinda yigeze akubwira ko ari uzabisohoza yahanuye mu izina rye wowe byizere gusa yabivuze niyo kwizerwa no kubikora ahamagara Yesaya araza ngo amusomere urwandiko umva amakuru aravuga ngo umwami yatwandikiye Senakeribu wa Ashuri ibintu yavuze byose numvise nabikora kuko aturusha amaboko ariko ibi bintu yavuze ku Mana yacu wayimbwirira ko ari wagivugana nawe bitebutse ukayibwira ko bayivuze gusa Hezekiya ngo ajya mu birere de la sande volemo haleluya ngo aramubwira ngo umva uko Imana ivuze iravuze ngo nicyo gisaba kuri muvugana ibintu akavuye yabibonye ko mu nyandiko bayishyizemo kuko izi kureba yirebera ibintu iyo yabibonye ko bayivuze none iravuze ngo urayisaba iki Hezekiya nawe ntiyazuyaza aramubwira ngo yibwira ko dukeneye kwiturengera Imana ikoresha interuro ngufi iravuga ngo ndabibemereye Hezekiya ngo arasenga ngo asenga ashima Imana iramubwira ngo muri iyo ntambara none nguha amakuru ntimuzarinda no kurwana wowe ugenda ufata abaririmbyi bitwa Zafu bari 4,000 ubajyana mu ihema Yerusalemu barare bandamya gusa banampimbaza kuramya Imana ni iki rero si ukuririmba indirimbo zigenda buhoro oya ishati yaba n'igisirimbira Imana ahubwo kuramya Imana ni ukuvuga imiterere y'Imana uko Imana imeze haleluya guhimbaza Imana ni ukuvuga iby'Imana yakoze ngo barayibutsa barabwira ngo ejo bundi wabereye Abisirayeli amagare n'amafaranga ibyo turabyibuka bibaye vuba baravuga ngo nubwo Senakeribu akomeye umwami wa Ashuri ntabwo yarusha amaboko Farawo umwami wa Egiputa Imana tubwo mu byibuka ndaje mbere bayibwira ibintu yerutse kubakorera banyuranisha amaboko kibitavuga Imana ibyo yerutse kunkorera bimose ku mutima ariko abantu babyibutse bateye haleluya nkababwira Imana uvuga ukuntu yamubwiye yaramubwiye ngo muri iyo ntambara ntabwo muri burwane mwebwe ndaza guca igice mu banzi banyu ngo Senakeribu yari yaraje ingabo zose mu kibaya ngo ategereje ko igitondo kigera ngo yambukane n'ingabo bajya kunyaga abantu nk'uko yari yabitumije ngo barimo baramya Imana ngo haza marayika ngo abasanga aho bagandagaje ngo akajya mu kibaya ngo akajya bakozaho urutoki ngo bagasinzirira guhera
mbega yabisha muri siransi. Hari ibintu Imana ubu yatangiye kugukubitira. Hari ibintu Imana yatangiye kwica kuko biravuga ngo ifatamira imigambi y'ijuru ngo kugira ngo idasohoza inama zayo. Ku buryo babagiye kujya babona byabaye gusa bavuga ngo bishoboka bite ko atabigiyemo ko atabigiyemo ko famiye itamufashije babona byemeye kubera hari ibintu marayika ari gukora muri sira. Haleluya. Ngo mu gitondo ngo umwami abyutse ngo asanga ingabo zose zapfuye. Ngo yari afite agakecuru k'agapfumu kahanuriraga ingabo ze. Ngo ajya kukareba arakabwira ati ibintu byatubayeho wabimenye byagenze bite? Ati ingabo zose najyanye nazo zapfuye. Ati reka ngo uterere inzuzi imenye ibyo ari byo. Ngo agitera inzuzi nk'esheshatu aramubwira ngo buretse gato tuvugane. Ibintu herutse gukora ni ibiki ko mbonye waremerewe n'Imana y'Abayuda? Mbwira ibintu herutse gukora. Ngo amubwira amakuru amubwira n'inyandiko aramubwira turagowe. Atiriya natwe turayubaha turayitinya kuki bagiye utambwiye. Aravuga ngo uvuga ugiye kubikora banda bandika ibaruwa ivuguruza ya mbere. Mbwira umuntu ukwegereye mubwira ngo ibyo bakwanditseho bagiye kubivuguruza babonye imirimo y'Imana. Ariko mwagiye mwizera ijambo. Oya mwagiye mwizera ijambo. Umva ngubwira akantu umutumisha ngo hari mu kwezi kwa 12 kwa Adari ngo abanzi n'Abayuda ngo bari bazi ko aribwo bagiye kugira ububasha ku banzi babo. Bibiliya iravuga ngo ariko ibintu birahinduka ngo Abayuda bari babagira ku banzi babo. Munyeganyeza umubwira ngo ibyawe birahindutse muri uyu mugoroba. Amadani urayishura inama zirashira. Amen. Kambabi niba hari umugabo wapfanye gahunda nyinshi ni Hamani. Uzi gupfana proje yo kurimbura ishyanga ryose ukamanika n'igiti gifite metero 50 bakakwambika impeta ko babikwemereye ukamanika posters mu ntara 120 ukamenyesha Moridekayi ko azapfa ejo. Ngo muri iryo joro umwami akabura ibitotsi abura ibitotsi muri iryo joro. Imana igiye kukurwanirira mu izina rya Yesu. Eliya abaho ngaho igihe kiragira ngo umugezi urakama ijwi rimugarukaho. Nubona uyu munsi bitemeye ntabwo Imana iba yahinduye gahunda ahubwo Imana ibigiye kukwimura. Amen. Ngo agiserafati Imana iguhumugisha agiserafati ngo hari umukecuru kansoreza harera ngo asanga umugore ari gutoragura udukwi tubiri n'umwana we kugira ngo bipfire inzara yari ihari. Agezeyo ngeri yaramubwira ngo wamaye amazi yo kunywa. Umugore ahita amubwira ikibazo aramubwira ati amazi yarahari tiwamvugiye n'umutsima. Ati ntawo nanjye mfite ifu yo kurushi ngiye kurya n'umwana wanjye tukipfira. Eliya kuko yaragiye kumutegekera aramubwira ngo genda uyimvugire nyiriki. Ubundi ugiye muri logique uyu mugore ntiyari kubikora. Umuntu w'umugabo utazi yavuye agafukawe kanyuma ngo mukarye ngo hanyuma ngo akarye mwe no gusangira. Uyu mugore yarasobanukiwe amavuta yaravuze ngo nubundi turakarya dupfe. Ubwo umuntu kwagira umugore ngo imbuto niba yirya barayibiba. Umugore ngo aragenda muvugira agatsima. Bibiliya iravuga ngo Eliya akarya wenyine habe no guhaho wa mwana. Araje aramubwira ngo genda ureba ifu yari iri kibo cyawe ngo asanga cyuzuye ifu. Aramubwira ngo reba no mu imperezo y'amavuta ngo asanga huzuye amavuta. Umugore umva kumenya amavuta icari cyo kwihuza n'amavuta niyo ngiye gusoreza. Haleluya haleluya. Ngo yaraje abwira Eliya ngo umuntu w'Imana utagenda
kuko inzara imaze imyaka 3 n'igice. Uyu mugore arakora ikoseri ya mucike ifiri bushire kandi n'ubundi apfa. Ariko kuba Eliya yaguma muri iyo araho presence ye birangana no kurangura ifu. Aho izagishirira azajya ategeka indi. Mufata mu kiganza ngwire ngo ujye wihuza n'amavuta. Umugore ngo yaragiye afata amavuta ahenze ngo Yesu arimo yigisha mu nzu ya Simoni ngo araze yamusoka ku birenge. Abigishwa batazi kwihuza n'icyo akoze baravuga ngo uyapfushije ubusa, tuba tuyagurisha tugafasha abakene. Yesu aramubwira ngo bari abantu n'ubundi bakennye mu bitekerezo kuko ntibansobanukiwe, abakene murahorana iteka. Ariko uyu mugore ikintu akoze, aho bazaterana hose bavuga izina ryanjye nawe bazajya bamuvuga. N'ubu ndamuvuze nawe uzamuvuga n'abandi bazamuvuga. Uzi impamvu mujya mutura ibintu ntimubone umugisha? Ntabwo amaturo yose ahamagara amavuta. Hari abantu batura ibintu basaguye, agatura igihumbi avuga ngo n'ubundi nta kintu cyari kintwaye. Nushaka kubona ibintu bikomeye ujye wiga gukora ibintu bikomeye. Dore ibintu bitatu byabaye kuri Eliya mu rugendo rwe. Icyambere yari afite ijambo ry'Imana. Uwo niwe mutungo uguye kwibikaho, ukwiye kuba ufite mbere y'amafaranga, mbere y'ibindi ugomba kugira ijambo ry'Imana. Dawidi yavuze ngo naribitse mu mutima. Umuntu kurusha ijambo ujye umwubaha. Ntabwo Satani atinya kuba ku musozi, Satani atinya ibyanditswe byera. Yahuye na Yesu yavuyemo. Yesu aramubwira ngo haranditse ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Imana guhaye ijambo ibiguhaye Imana nkuru muzindi, kuko Bibiliya ivuga ngo Imana yarishyize hejuru y'izina ryayo ngo kugira ngo itakaze icyo yavuze ngo yatakaza kuba Imana, ngo kandi ntiyashobora gutakaza kuba Imana kuko ubwayo yitwa Shama. Birasobanuye ngo ni Imana iriho. Cyane ikintu gikomeye abantu bakunda ijambo bavuga ngo haleluya mbaka. Haleluya. Ushobora kuririmba indirimbo ntimara amezi 3 kandi twashushe kubera iki? Nta buzima. Namuza kubanuka n'umuhanda araje aratwiste nkuko mubivuga. Ntapfuye ntanaguye ariko akabura. Kubera iki? Ibintu bye ntabwo bigira fondation. Guteranya amagambo. Arimo abantu bamubabaje, abamukomerekeje, bene ariya n'ubundi afasha abanyamibabaro. Sibyo? Ijambo ry'Imana. Simvuza bari hano ndivugira muri rusange mu. Ijambo ry'Imana. Ijambo. Siko ijambo ryatandukanije inyanja itukura. Kuva isi yaremwa niwo muhanda wabayeho. Wubakwa n'umukozi umwe n'igikoresho kimwe. Nuba muri quartier tuba turi benshi. Ku nyanja itukura ni Mose n'inkoni gusa. Mose n'inkoni. Mana aramubwira ngo rambura inkoni ngo bazambambukira kuri kaburimbo. Yumutse. Kwisi kuva isi yabaho. Ni nawo muhanda wasenyuwe n'umuntu umwe. Bitiriwe bisaba abayede n'ibindi byuma. Yakoresheje nanone inkoni n'ijambo. Muhanda urongera uvaho. Ateza impanuka kuva isi yaremwe. Niwe muntu wisha abantu benshi mu mpanuka cyaremwe. Ingabo zose za Farawo zose. Ndagira ngo Imana iguhe ijambo ryimura imisozi itabi. Baraza kujyana umuntu abwiriza akantu karamfasha. Aravuga ngo niba ufite nzayimana. Imana ntabwo Imana iguha ijambo. Ijambo rikaguha abantu bakaguha ibintu. Kubera ko abakire bakunda kuvuga ntibashobora kukwemerera kuvuga utabarusha kuvuga. Niyo mpamvu Imana ibanza ikaguha ibyo kuvuga kugira ngo izaguhuze nabo bashaka ko bumva, kuko uramutse uhuye nabo utaragira ibyo uvuga bakubwira ibyabo. Niyo mpamvu Imana ikugwiza mu butayu ikabanza ikaguha imbaraga, nuko uwo mwana arakuragwiza imbaraga abona kwerekwa Abisirayeli. Mumbwire ngo igihe uzazira uzaza ukenewe. Ariko mwarambiwe bwoko bw'Imana.
nyegageza abantu babiri ubabwira ngo umwanya wawe ntawe urawujamo ntawe uragusimbura ubukwe bwawe buzaba ari ubwa mbere iduka ryawe rizaba rikomeye cya kabiri ugomba kuba ubitse muri ibi bihe ni amasengesho amaki Eliya ntabwo yasenze agiye guhagarika imvura Eliya yasenze atarajyayo mumfatire mu kiganza dusoze umubwire ngo amasengesho ntabwo asaza ntabwo amasengesho ajya acuye ibyo wasengeye mu kwa mbere biracyavuga nk'ibyo mu kwa gatandatu Imana iyo ibyumva igira ngo wasenze uwo munsi kuko ni Imana yumva amasengesho umva ukuntu amasengesho agira imbaraga ngo n'umwana mutoya wize ufite perimi oya ufite imiryango ikomeye oya ufite visa oya uzi gusenga Imana haleluya ariko abantu bakunda gusenga bahaguruke batere haleluya y'imbaraga Bayuda barasenga Yuda barasenga hasi we rusi niyaryama isengesho turayatuma ngo amasengesho ngo azamuka ngo agakomanga urugi ntabwo bajya bayibwira ngo nta randevu ngo uzagaruke upfa kuba wasenze gusa ngo arazamuka ngo agakomanga urugi adashaka kureba sekreteri adashaka kureba ibizima cyangwa abakuru ashaka kureba Imana ngo kubw'izo mbaraga z'amasengesho dufite ngo no mu rupfu mumere ikiganza mubwire ngo gusenga n'ubuzima gusenga n'ubuzima gusenga n'ubuzima siko amasengesho yatwambitse amasengesho akugendesha mu ndege amasengesho aguhuza n'abakomeye amasengesho atuma wibukwa n'umuryango amasengesho akora ubukwe abumva Imana haleluya numvise ijwi rimbwira ngo igihe cyawe ni iki kabaye musengesho ariko iyo nteruro mwayumvise ngo n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo asagishimwe babajije umugabo witwa Billy Graham baramubwira ngo kufite imyaka myinshi warakoze ibiterane bikomeye ku isi kandi nta giterane kimwe Billy Graham yigeze akora ngo kiburemo ibitangaza baramubwira ngo kujyana hose uri Imana ikora ibitangaza arababwira ngo ndamutse ngiye mu iteraniro ibitangaza ntibibi ngo ntabwo ikibazo cyaba ari Imana ikibazo cyaba ari njyewe ngo kuko gukora ibitangaza Imana yabigize umwuga baramubwira ngo Imana igusubije imyaka ingana n'iyo wari umaze mbwira ibintu bitatu wasaba icya mbere aravuga ngo nasenga n'icya kabiri ngasenga n'icya gatatu ngasenga bati kuvuze kimwe aragira ngo nagiye mbumvisha agaciro k'amasengesho Imana ishimwe ngo kubera ko ibintu bikenera amasengesho ariko amasengesho ntakenera ibintu yego kuko Bibiliya ivuga ngo ineza n'imbabazi bizanyoma ubu wasenze umuntu ufite kanseri wayihagarika akaguha indege kuko akeneye amasengesho abantu baje gusenga bavuga ngo amen amen gusenga kwanjye kukugereho manurama ndagukeneye kumanywa na nijoro mu bihe byose umbe hafi cya gatatu amen ni ukwiga kugira abantu mu buzima bwawe abantu reka nguhe ubwenge Imana iguhuze n'abantu bakuvuga neza aho utari dufite abantu batuvuga nabi aho tutari noneho abantu badutangira amakuru mabi tukazahura n'abantu badufitiye ishusho itari iyacu
baradutije amakuru n'ubuhamya bw'abantu noneho ugahura na Grace baramukwiciyemo yaragushinguye mu mutima agahita avuga ati baramumbwiye aho yari kugufata ukuboko ngo akugeze ntabakikugejejeyo. Umva ikintu Yohana yakoreye Yesu, cyaravuze ngo ndababatirisha amazi ngo mwihane, ariko inyuma yanjye hari umugabo undusha ubushobozi. Haleluya. Ndavuga ngo nibingwiriye ko namutwaza n'inkweto, ndavuga ngo habe n'udushumi twe kudufungura, ndavuga ngo bazababatirisha umwuka n'umuriro. Manishimwe. Muzi ko Yohana yaguye kubera ko yavuze Yesu neza. Yesu akavuga ngo nubwo Yohana yaguye, ko Yohana yananiwe kwizera, aravuga ngo niwe cyangwa dutegereze undi, kandi yari yamubatije. Ntege nkeya ziramufata. Hari abantu baturebera mu ntege nkeya bakibagirwa iby'imbaraga twakoze. Hari kumva ukuntu Mika yavuze, cyavuze ngo wa mwanzi wanjye we ntunyishe. Ningwa nzabyo. Mubwirira ngo Imana ntabwo yakureka we. Imana ntabwo yakureka. Yohana mutumaho se ni wowe cyangwa dutegereze undi. Ariko Yesu ngo agiye gupfa aravuga ngo nubwo Yohana adahari, ariko mu babyawe n'umugore nta muntu uzaruta Yohana. Yohana yari yaravuze Yesu na Yesu aramuvuga, nushaka gukomera ujye ukomeza abandi, nushaka kuzamuka jya uzamura abandi. Iyo utinze uvuga umuntu nabi ubwo bwira ararambirwa akavuga ngo navano nanjye ari bumvuge. Sanga berekanya abageni hano, umuntu yasohoka bandi bari guferista abantu hagahita avuga ngo ntabwo bajyanye. Ntabwo bigeze bakubwira ngo barebere niba bajyanye. Iyo berekanya abageni mu rusengero baba bari kukubwira ngo bafitanye gahunda nyinshi, nimubabonana ntibizabacumuze, ntibakeneye kukubaza niba bijyanye. Babagira ngo nimubabonana na nimugoroba bavuye gukoresha invitation mutazagira ngo baraguye. Muri make baba bamenyesha ngo ubuhamya bwabo burizewe, ahubwo bafitanye gahunda nyinshi. Umunyantege nkeya ngo buriya se yamukundiye iki nibikureba. Bantu barakomeretse kubera ko twavuye mu isi duhungiye mu rusengero, tuhageze abantu batuburiye mu isi bimura isi bayimurira mu rusengero. Muna kurogera muri korari, muna kakugambanira muri kuruhimbi. La sima rigari ya delakos. Ariko Imana irimo iravuga ngo igiye komora abantu bako. Haleluya! Haleluya! Munyeganyeza umubwira ngo Imana igiye kukomora ibikomere wagize we. Bantu baradukomerekeje. Munarakorera Imana ijoro n'amanywa hakugira ngo bamwiture nk'umukozi w'Imana bakamuhemba kumuca. Kandi no bigakorwa n'abakristo igihumbi bakamanika amaboko. Biriya bintu birasobanuye ngo tumuhaye Satani. Ubwo se ijuru riri kunguka cyangwa riri guhomba? Abafite imvune mu basindagize. Kandi kizakubwira kutangiye kugwa nuko utangira gupimira gukiranuka kwawe kuko abandi ukajya ubabona barusha gukiranuka. Kandi biravuga ngo sinjye uriho ni Kristo. Haleluya! Intambwe ya mbere yo kugwa ni ugupimira agakiza kawe kuko abandi ngo riya nta mavuta agira, bayapima bate inshuti yanjye. Umuntu wese muha amavuta bitewe n'ikigiye kumukoresha. Haleluya! Imana yahamagaye Gideyoni iramubwira ngo uri umunyembaraga, aravuga ngo ndi umunyantege nke nduwo kwa Yowasi. Iramubwira ngo humura muri wowe harimo ikintu. Umva nkubwire, nubwo waciwe, nubwo watawe, nubwo bagukomerekeje, nubwo bagushize inyuma, haracyari ibyiringiro. Abumva Imana. Haleluya! Mana ishimwe. Haguruka wakira ubuhanuzi bwawe. Imana iguhaye imbaraga z'ijambo mu izina rya Yesu. Urajya uvuga ngo amina cyane. Imana iguhaye imbaraga z'ijambo mu izina rya Yesu. Imana ikugize umunyamasengesho w'umwuga kugira ngo usenye ibihome n'akarande. Imana iguhuje n'umuntu wese ufite ibyawe. Iki cyumweru kitararangira ugiye kubona ibintu bisha mu maso yawe. Imana ikubishije ibitotsi umuntu wese ufite umugisha wawe. Umuntu wese ufite ubuhanuzi bw'ibyawe bigomba gusohora, Imana igiye kuguhuza nawe kubera ko warabibwiwe ariko hari ubibitse uwo mugomba guhura. Amen. Abana bawe bazaba bahiriwe. Amen. Inyenyeri yawe Imana igiye kuyatsa. Amen. Ibyapfuye Imana irabizuye. Amen. Imana iguhinduye umunyembaraga no kurushaho. Amen.
ntabwo uzongera gutsindwa ukundi. Tera haleluya eshatu zo gushima Imana. Tubyerekeza hariya. Natureho icyo ushaka Imana irabirobanura. Imana imuha umugisha imbaraga n'iki. Kubwira ngo ibyo duhanuriye hatabuzemo na kimwe nawe bigiye kumubaho. Uwera Abayisiraheli agiye kumuhuza nacyo n'ufite ibye. Parasi w'Imana. Ene contre de chance. Imana iguhuje n'abafite ibyawe. Imana igutindiye ikiraro cyo kwambuka. Imana irambwe ngo ikwambukije. Ela power siwide contre. Imana iguhaye kwambara sentire. Nyiringabo avuze ijambo rikomeye. Akira telefone y'umugisha. Kristo arambwiye ngo mubwire ngo ugiye kwitaba telefone y'umugisha. Kindi cya kabiri Imana irambwe ngo iguhaye inzu ya kadasteri. Iyo niyo bayihereyeho wayihereje icyubahiro. Pera eza Imana ivuze ijambo rikomeye ngo ugiye kugenda. Ubu tuvugana uyu mwaka urawugiramo ingendo 3. Imana tuyikomera amashi. Yesu avuze ijambo ngo gukoresheje iby'ubutwari inipa diri widikole shedi dofas. Mbonye umuntu asinya Edikari, mbona guhaye agapapuro kuri telefone Pikosi inima. Imana iravuze ngo izina ryawe hari umuntu mukubibyeho ibintu bifatika. Twayihereje icyubahiro. Enima esalabe piwa Edika shalasi wide pre. Uri hano ariko si uzasazira. Tinima si eni pi elasika. Namenye ko uri se w'imigisha. Imana y'imuri ibihe erega sinakurekura. Sinakurekura Mana we. Erega sinakurekura. Namenye ko uri se w'imigisha. Imana y'imuri ibihe erega sinakurekura. Wa mugore warurwaye wamukoze warakira. Baritima yagusanze umukoze barabona. Nanjye mwamubwo mubonye bizeye biremera. Haleluya haleluya. Turi muri aya materaniro Imana irambwe ngo akira kontaki. Imana irambwe ngo urayinejeje. Nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yari Imana uzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe. Gahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfite amasezerano atabarika wabaye. Zaburi ndirimba si ya Dawidi. Zaburi ndirimba si ya bene Asafu. Nimba mutima ayizanje
umuntu aguha imodoka desi wide bra imana ihita imbwira ngo amasezerano yawe atangiye gusohora unyemerere nuyakira uzampamagare yaba nkunda inyama bro tiri wirisa era imana irambwengwije gukora ikintu gikomeye ku buzima bwawe piwasikere Kristo arambwira ngo amahanga aragutegereje niko imana ivuze Kristo arambwira ngo yanditse izina ryawe ku nkingi z'umutima wayo niko imana ivuze piwadi her ene hasi urakoze muka imana irambwira ngo hari umuntu umaranye message yawe igihe imana imuhaye kuyisoza kabiri Kristo arambwira ngo agukozeho imbaraga z'Imana zikubonetseho nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi narebera mu madirisha abandi batamba Yesu tarabanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarima ntuzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfite amasezerano atabarika w'amahanga. haleluya Haleluya. zamurira Yesu wacu ibiganza. Oya nimwongere mutunge sugirire Mu mu mugisha. amen. Hari ikintu kigera ukumva Imana iravuze kumva nta n'ikindi kintu warenzaho ugahita uvuga ati ibi bintu byari finisage y'ibintu Imana ikoze.